Yewe nashatse mfite imyaka 19. Ingaruka byangizeho kubera gushaka nkiri mutoya nyine, ingaruka byangizeho. Nashatse mfite imyaka 18. Abo ni bamwe mu bashatse batujuje imyaka y'ubukure mu murenge wa Gahunga mu karere ka Burera, bemeza ko gushaka ukiri muto bigira ingaruka zikomeye. Ndababara nyine yuko nanjye bya nteye agahinda gushaka nkiri muto. Ntiwasubira yute, nukwihangana ukanyurwa nuko wabaye nta kundi nyine. Nebya ubuse ko mfite imbyaro ibiri nasubirayo abo bana bakabaye. Nabonye aho kugira ngo nzabyare nk'iwacu Kinyendaro, ndavuga nika nshake. Amaraso yarashushe, yari afite indwara yo mu mutwe. Twashakanye nsanzwe gifite ariko nje ntabizi, nyuma ndabimenya ariko ndavuga ntikamanze mbyara. Nyamara nubwo bumvikanisha ko basa n'abahubutse, ntibabura kubwira abangavu kwitonda bakabanza gushishoza mbere yo gufata icyemezo, bakanareka kugira icyitegererezo imyaka ababyeyi babo bashakiyeho, ngo kuko ibyariho kera sibyo biriho ubu. Nababwira gutegereza bakihangana bagashaka bakuze bakamanza bashira ubwenge kugira. Nyine ababyeyi bo hambere igihe bashakiye nyine niba bashaka bafite 12 bari bafite ibintu, naho ubu ntabyo. Ego mana, ntuzi ko mbyara uko nasabye ko ntashobora no kuja gukorera amafaranga. Wakantereje arareba yabona mfite abana babiri ntantereza. Nubwo abangavu batungwa agatoki mu kuba ba mbere mu gufata izi nama, hari n'abavuga ko atari bose nk'uko umukobwa wo mwagatukisha bose. Nyine umukobwa ngo agatukisha bose, hari aho biba hari naho bitaba. Umuyobozi ushinzwe imibereho myiza mu murenge wa Gahunga na Mahoro Marie Claire, wavuga ko bafite ingamba zo gukangurira abana abakobwa kumenya ibibi byabyo, cyane cyane abari kwegera muri icyo kigero, hibanzwe kubatiga. Ingamba wenda ituma ibyo byacika nuko hariho gukangurira ba bakobwa bari kwegera icyo kigero, cyane cyane abatiga. Abo bana batekereza ngo ba mama ntabwo bikwiriye, kuko ba mama bari bafite uko babayeho. Inararibonye Nyiransabimana Esteria washatse afite imyaka 17 bakaba bagize imyaka 75, avuga ko nubwo bitoroshye guha abatungwa agatoki inama, u Rwanda rwa kera atari rwo rw'ubu nk'uko irya mukuru rishimu ribonye. Naha abakobwa bubi namara urishimu ribonye, bakondorera ba nyina bakabacira inshuro bagakura. Ibyabakujije bigatuma bamara utubere nuko baryaga. Ba data barahingaga imitiba y'ibishimbo ikuzura, none abana bari kugera mu rugo bakabura icyo bafata. Kwengaga umusururu bakarya ibivuzo bakarya ibigori, none bari kutwishinga twarariye batazi ko bari gufata umuruho. Aho kugira ngo akanire n'undi mukobwa ari kuganira n'abahungu akareba yamugurira igisheke tubwo ndatomboye indomboye umugabo. None basabuzukuru banje n'abasabuzukuru banje ariko ntaho muzabashobora mwana wanje. Abakobwa ni benshi. Nyuma yo kuvugururwa kw'itegeko rya kera bikava ku myaka 18 kugira ngo umuntu aba yemerewe gushinga urugo, ubu itegeko risobanura ko uhereye ku myaka 21 byibura aribwo umuntu yemerewe gushaka yaba umugabo cyangwa se umugore, nk'uko itegeko rivuguruye ry'umuryango ribiteganya. Bakazubaka urugo. Emmanuel Bizimana, Isango Star, mu karere ka Burera.